Bavandimwe bakunzi bacu mwari musanzwe munkunda kuri uyu muyoboro wa YouTube namaze kwimukira kundi umuyoboro mushya umundi muyoboro mushya wa YouTube nafunguye bawita Masisi TV bawita Masisi TV ne link yiyi channel yindi nagiye gukoreraho Masisi TV mwayireba muri comment nayishyizemo ni mugende mu following mu nkurikire niho tujye kuzajya tubana bya minsi yose no muyoboro wa YouTube bita Masisi TV ni mugiye unabashyiriho video nyinshi zitandukanye nashyizeho video y'uburyo umwe mu bayobozi bakuru ba M23 yamaze gutabwa muri yombi bakaba bamaze kumufungira mu gihugu cya Uganda niyo yamutaye muri yombi by'umwihariko ni ibintu ni breaking news na ushiriyeho ku muyoboro witwa Masisi TV. Impamvu nyamukuru rero navuye uyu muyoboro ntakiwukoreraho ni impamvu yuko bamagaritse. Impamvu bamagaritse nta yindi nuko mwari musanzwe munkunda bitewe n'ibiganiro nkora nuko nashyizeho inkuru nuko nakoze inkuru igaragaza uburyo umwe mu bayobozi ba M23 yitabye Imana ariko kandi nkimara gushyiraho umwe mu bayobozi ba M23 ko yitabye Imana byabaye ngombwa ko abayobozi bose ba M23 bavuga yuko ngo ndikwangisha abavuga ndikwangisha abaturage bo muri Kivu y'Amajyaruguru mbangisha umutwe wa M23 bakavuga ko banshinja ko nkorera mu kwaha kwa FDC bakunzi bacu byabaye ngombwa yuko rero YouTube ihita impana irampagarika ubu magingo ya ngaya nakanamaze kunamaze gufungura undi muyoboro witwa Masisi TV. Masisi TV niwe muyoboro ndimo nafunguye ndimo ndakoreraho impavu nyamukuru rero uyu muyoboro bamaze kufunga nubwo mubona gutya bamaze kufunga bahise bambwira ko nta kintu na kimwe nshobora ku buryo najya nshyiraho mu byukuri no kubishyiraho gusa ariko nta kindi kindi byamara kuko M23 yarandi potins bakunzi bacu ndagira ngo mwabonye yuko banshinja ko nkorana na FDC ngo nkore inkuru zivugira FDC bakunzi bacu rero ni mujye kuri Masisi TV niho ndi gukorera Masisi TV bafite inkuru nyinshi zitandukanye nabashyiriyeho inkuru y'uburyo umwe mu bayobozi ba M23 yatawe muri yombi Uganda yamufashe ubwo yari ari gushakira abarwanyi uyu mutwe wa M23 ni mujye umurebe hari izindi video nashyizeho nababwiye yuko operation igiserikare cyako kinshasa kiri gutozwa na operation ikaze by'umwihariko y'abanya Romania special force ya Romania iri gutoza ingabo za Uganda ingabo za Congo Kinshasa mbabarira ingabo za Congo Kinshasa mu rwego rwo gukazanya guhatanga imyitozo ku basirikare ba Congo Kinshasa mu gukubita no guhashya umutwe w'inyeshyamba wa M23 bakunzi bacu umuyoboro witwa Masisi TV ni mujyeho mukande subscribe maze mujye mukurikira amakuru n'ibiganiro byanjye bya buri munsi mu mpereze ibitekerezo mu mpereze like kugira ngo mu byukuri mukomeze mube benshi inkuru zose ndazifite mfite ama operation akomeye cyane ama operation y'uburyo FDC y'uburyo Tshisekedi mu byukuri gukora ibidasanzwe y'uburyo M23 mu byukuri akayo kashobotse.